Wo gusura abafite ibibazo, umurava wo guhumuriza abantu bababaye. Uzi kubaho ubabaye udafite umuntu uguhumuriza. Abantu bahumuriza abantu bafite umubabaro, Imana ijye ibaha umugisha. Haleluya. Kuko hari igihe kigera ukumva uri wenyine, ariko iyo ufite abantu bagufata amaboko ubasha kumva yuko Imana ikiri kumwe nawe. Nuko Imana ivuganye n'abantu bagira umurava wo kuba hafi y'abantu, yuko umurava wabo ugeze. Turabasuhuje mwebwe mwese mukomeje gukurikirana Mukakarangwa TV. Ikaze, turagarutse kubagezaho ijambo ry'Imana twabateguriye, nizere ko riraza kugira ikintu ribamarira. Kandi mbibutsa ko mugomba gukora subscribe, share ndetse na comment, mutera na comment kugira ngo twagure intekerezo dufatanyije namwe. Murakoze cyane. Rero uyu munsi turi kumwe na Evangeliste Devota, niwe ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Reka tumuhe umwanya aritugezeho. Murakoze cyane. Haleluya. Amina. Turabasheshe mu izina rya Yesu Kristo, abadukurikiye, abakunzi bacu aho muherereye hose, natwe turabakunda. Tunejejwe n'Imana mu mitima yacu, kongeye kutugirira icyizere, twongera guhura. Imana ishimwe. Hari abapfuye, hari abari mu bitaro, hari abatishimye, hari abo bitemeye, ariko abo byemeye Yesu akabafasha. Mumfashe dutere haleluya. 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 Imana ihabwe icyubahiro. Reka dutangire dusenga Imana tuganire. Turagushimye Yesu, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera, uri inshuti nziza, watubereye Imana, watubereye byose, warakoze. Hari ahantu twageze tutari gukurwa n'umuntu, wowe Imana uraza urahadukura. Hari aho twageze mu ntege nkeya, uraza nk'uko wagiye kwa Gidiyoni ukamubwira ngo nagenze uko imbaraga ze zingana, nawe urabana nawe. Turagushimiye kuko ujya ubana natwe, ukagendana natwe, ukatubashisha. Turagushimiye ko ari ujya utanga amahoro, ugatanga gukiranuka, ukarinda umuntu muri iyo nzira. Haleluya. Bamwe biringiye amagare, abandi biringiye amafarashi, ariko twebweho twarakwiringiye. Haleluya. Natwe tuzamuye ibendera ryo kunesha imbere yawe, yuko turi amahoro, kandi turagusaba ngo nawe umanure ibendera ryo kutuneshereza ribe hagati muri twebwe. Umugisha umuntu wese udukurikiye, kandi umuntu wese umubere Imana, natwe tubere byose mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen. Mana, ubugingo bwacu ni nk'umunsi, ni buke cyane ntiburama, buwanye n'ubwatsi bushiraho. Mana, ubugingo bwacu ni nk'umunsi, ni buke cyane ntiburama, buhwanye n'ubwatsi bushiraho. Mana, ubugingo bwacu ni nk'umunsi, ni buke cyane ntiburama, buhwanye n'ubwatsi bushiraho. Iminsi yacu ni mike cyane, ibyiratwa byayo ni amarira. Iminsi yacu ni mike cyane, ibyiratwa byayo ni amarira. Utwishimishe, utwishimishe ibyishimo kubw'imbabazi zawe. Utwishimishe, utwishimishe ibyishimo yo kubw'imbabazi zawe. Utwishimishe, utwishimishe ibyishimo kubw'imbabazi zawe. Utwishimishe, utwishimishe ibyishimo yo kubw'imbabazi zawe, utwishimishe ibyishimo yo kubw'imbabazi zawe, utwishimishe, utwishimishe ibyishimo yo kubw'imbabazi zawe, utwishimishe, utwishimishe ibyishimo kubw'imbabazi zawe. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye kuganira ku ijambo. Intego mfite ni ijambo ivuga ngo Uwiteka wenyine, haleluya, niwe ujya utanga ibyishimo. Haleluya. Iminsi yacu ni mike cyane, ntabwo yatuma tubona ibyishimo. Ubugingo bwacu buhwanye n'ubwatsi bujya bushiraho, haleluya. Ariko Uwiteka wenyine niwe ujya utanga ibyishimo, niwe ujya utanga amahoro, niwe ujya utanga gukiranuka bikemera, niwe ujya utanga uburame bikemera, niwe ujya udufata bikemera, niwe ujya udukomeza bikemera, haleluya. Muririmbyi arareba aravuga ngo ubugingo bwacu ni buke cyane, buhwanye n'ubwo bwatsi bujya bushiraho, haleluya. Arongera aravuga ngo ariko, haleluya, ngo Uwiteka wenyine niwe wenyine ujya ubasha gutanga ibyishimo, haleluya. Kuko aho Uwiteka atari hahora amarira, nta munsi wajya banezerwa. Ariko ahantu Uwiteka ari ubabara mu kanya gato, nyuma ukibuka ko hari Uwiteka ukongera ukishima. Aho Uwiteka ari bijya byanga, ukongera ukumva ijwi rikubwira ngo komera, haleluya. Mukristo we yaravuze ngo abakristo iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka ngo bajya bagihindura amasoko, haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka wenyine niwe ujya utanga ibyishimo, agatanga imbaraga no gukiranuka n'amahoro. Imana itwishimire, wowe udukurikiye ugubwe neza. Tukuzaniye ikiganiro cyiza cyane twahawe n'Imana kugira ngo abantu bakomeje babashe kwakira ihumure, haleluya. Reka dusome muri Zaburi 87, turasoma kuva ku murongo wa 10, dusome mu izina rya Yesu. Ni ukuri agakiza kayo kari bugufi bw'abayubaha, kugira ngo ubwiza bwayo bube mu gihugu cyacu. Imbabazi n'umurava birahuye, gukiranuka n'amahoro birahoberanye. Umurava umeze mu butaka, gukiranuka kurebye mu isi kuri mu ijuru. Kandi Uwiteka azatanga ibyiza, igihugu cyacu kizera umwero wacyo. Gukiranuka kuzamubanziriza, kandi kuzahindura intambwe ze inzira yanyurwagamo. Amen. Amen. Nagumye mbabwira ngo ijambo ry'Imana tuzanye ni ryiza, rikuvuga ngo ni ukuri agakiza kayo kari bugufi abayubaha. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Agakiza k'Uwiteka kari bugufi abantu bose bakiranuka kandi bakubaha Uwiteka. Haleluya. Abakomeje kuba Uwiteka nibamfashe dutere haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Ngagakiza k'Uwiteka kari bugufi ku bantu bakomeje kubaha Imana. Mbese muri iyi minsi ukomeje kubaha Imana? Mbese muri iyi minsi ukomeje kubaha Imana? Mbese mu rugendo rwawe ukomeje kubaha Imana? Mu gihugu urimo uri kubahisha Imana? Aho utuye uri kubahisha Imana? Mbese ugeze mu bigaragazo wubahishije Imana, cyangwa waravuze ngo Imana ntikuze biva musa n'abandi? Ariko nagira ngo nkubwire ngo hari igihe tujya dupimwa tukagera kuri temasi, hanyuma gupimwa. Ariko Imana imaze kubona umuntu ashyitse, ibasha kumubwira ngo kuko wanyubashye mu gihugu urimo, kuko wanyubashye ahantu runaka ukanyubahisha, nanjye nzanye amahoro. Haleluya. Hanyuma uyu murongo wa 11 ukavuga ngo haleluya, imbabazi n'umurava birahuye, gukiranuka n'amahoro birahoberanye. Amen. Imbabazi n'umurava birahuye. Noneho imbabazi n'umurava bihuye, haleluya, umva aho hantu imbabazi n'umurava ngo iyo bimaze guhura hari ikintu bibyara. Haleluya. Iyo wakiranutse ugashyiramo umurava, ukavuga ati napfa nakira nzaguma ku Mana, byakwemera bitakwemera nzaguma ku Mana. Hanyuma ngo iyo bimaze guhura rero washyizemo umurava ugashyiraho n'imbabazi, umva ngo ikintu bibyara. Haleluya, haleluya. Ngo birahura nuko ngo ni amahoro, ngo gukiranuka n'amahoro birahoberana. Amen. Gukiranuka guhita guhobera amahoro. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Abantu bakiriye iri jambo, abantu bari kumva iri jambo, nje kubabwira ko yo gukiranuka ugeze mu gihe guhobera amahoro, wibagirwa ya marira warize, wibagirwa ya minsi yihuta, ukibagirwa ko yarangiye. Hari igihe ugeramo ukabona ko butije. Hari igihe nigeze kugeramo nkajya menya saa sita zagera nkagira ngo ni mu gitondo, noneho mu ijoro nkagira ngo si bwakeye, simenye nimba bwakeye, ariko nkahora mbona igihe cyose ari ku manywa simenye ijoro. Ariko umunsi umwe Imana irambwira ngo iyo minsi narayirebye mbona irambabaje, nje kuyiguhindurira. Ndashimira Imana ko iminsi ndimo mbasha kumenya amanywa, nkabasha kumenya nijoro, nkanamenya ko bwakeye. Imana ishimwe. Waba uri muri iyo minsi nabayemo utazi gutandukanya ijoro n'amanywa, bitewe n'aho uri, bitewe n'ibigeragezo urimo, bitewe n'uburwayi urimo, bitewe n'umubabaro urimo, ariko Imana ivuganye nawe ngo kuko wayubashye hari ikintu ikoze. Gukiranuka guhobeye amahoro, kandi niba utunze gukiranuka muri wowe n'amahoro araje aragusanze. Akira iyo message igufashe mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo Dawudi byari bimuremereye ari mu ishyamba, ntiyarazi azavamo ryari, ntiyari afite mwene nyina urajya kumusimbura, ntiyari afite papa we ntabwo yaba yajya kumureba, ahubwo Dawidi yarashinzwe kwimenyera muri iryo shyamba, ariko akubaha Imana kandi akagira imbabazi, akavuga ngo nzarwanirira umukumbi wa data atazabona ko ndi ikigwari. Irinde kuba ikigwari. Haleluya. Mu byo uvuga ujye uvuga ikintu wamaze kugipima, ubwire umuntu ikintu wamaze kugipima, wabonye yuko icyo kintu umubwiye utazahinduka. Haleluya. Wabonye ko icyo kintu umubwiye wagihamanyije n'umutima wawe. Nuko Dawudi Imana iramureba, imaze kumureba isanga ntabwo Dawidi ari gukina, isanze Dawidi atari gukina. Haleluya. Isanze Dawidi atari gukina, irangije iramubwira ngo ngwino nkugire umwami. Haleluya. Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, Imana igihaguruka gukiranuka kugahobera amahoro. Abantu bifuza gukiranuka, abantu bamaze iminsi barwanisha gukiranuka, Imana ibahaye message ivuga ngo nuko gukiranuka kwanyu guhobeye amahoro. Aho mwari muri Imana irahabakuye, ibahaye guhobera amahoro. Ahari amarira hageze umunezero. Imana ihabwa icyubahiro. Kuri uyu murongo nanone wa 12 hakavuga ngo umurava umeze mu butaka, gukiranuka kurebye mu isi kuri mu ijuru. Amen. Umurava, aleluya, umeze mu butaka. Wa murava wawe umeze mu butaka. Iyo uteye imbuto mu butaka uko biri kose irera. Haleluya. Iyo uteye imbuto mu butaka irera. None niba rero umurava wawe ugeze mu butaka, hari ikintu uri bubyare. Haleluya. Wa murava wo gukunda gukorera Imana, umurava wo gusenga, umurava wo gufasha, umurava wo gushyigikira umurimo w'Imana, umurava wo kubaka urusengero, umurava wo kwita ku bimuga, umurava wo gusura abafite ibibazo, umurava wo guhumuriza abantu bababaye. Uzi kubaho ubabaye udafite umuntu uguhumuriza. Abantu bahumuriza abantu bafite umubabaro, Imana ijye ibaha umugisha. Haleluya. Kuko hari igihe kigera ukumva uri wenyine, ariko iyo ufite abantu bagufata amaboko ubasha kumva yuko Imana ikiri kumwe nawe. Nuko Imana ivuganye n'abantu bagira umurava wo kuba hafi y'abantu, yuko umurava wabo ugeze mu butaka, kandi ubwo ugeze mu butaka hari icyo ugiye kwera. Haleluya. Reka twumve icyo ugiye kwera ku murongo wa 13. Kandi Uwiteka azatanga ibyiza, igihugu cyacu kizera umwero wacyo. Amen. Ngo wa murava nugera mu butaka uzahita wera ibyiza. Haleluya. Wa murava wawe aho uherereye hose ukorana ku murimo w'Imana, wa murava uzana ahantu hose, uwo murava ngo hari ikintu ukoze, uwo murava ngo urahagurutse ubyaye ibyiza. Imana ihabwa icyubahiro. Umuntu ukora ibintu afite umurava, ababikora bikinira Imana ibababarire, ariko ababikorana umurava, umurava ugeze mu butaka ubyaye ibyiza, kandi ibyiza binageze no ku gihugu cy'uzajya urimo, aho uherereye hose, waba uri mu Rwanda, Amerika, Burayi, Israheli, Oceania, ibihugu bitandukanye, Ubwongereza, aho hantu umurava wawe kuko wageze mu butaka wese umwero w'ibyiza, kandi uwo mwero w'ibyiza ugeze no mu gihugu cyawe urimo, babonye ibyiza bivuye ku murava wo gukiranuka no kubaha Imana no guca bugufi, n'aya mahoro Imana yaguhaye hari icyakoze mu izina rya Yesu. Gukiranuka kuzamubanziriza kandi kuzahindura intambwe ze, inzira yanyurwagamo. Amen. Gukiranuka kuzamubanziriza. Haleluya. Gukiranuka niko kubanza ibyo byose twasomye. Mureke twambare gukiranuka, natwe Imana iri kumwe natwe, kandi ibintu dukora dushyiremo akabaraga. Njye numva nimba nkoze ikintu ku ruhande rwanjye nabikora mbikunze, numva nabishyiramo imbaraga, ibyo ntabona ndi bukore ntabwo mba nshaka kubikora, ahubwo mba mbirekeye hirya aho ngaho. Ndagira ngo nawe nkurekeye, nimba gukiranuka kugufasha, gufate ushyiremo umurava, umurava uzajya mu butaka, uzabyara ibyiza bizagirana n'akamaro igihugu cyawe urimo, kandi no mu gihugu cyo mu ijuru. Imana izumva gukiranuka kwawe, irebe n'umurava wawe, hanyuma ibane nawe. Haleluya. Abantu bankurikiye muri 2014, nibuka ko naje kurwara gato nza gupfa. Ubwo naje gupfa abantu bose bari bahari, nagarutse bavuga yuko byarangiye. Ariko icyo nabonye cyari gikomeye cyane, cyanteye ubwoba. Niyo mpamvu n'iri somo nabashije kurisoma. Ntabwo mu gihugu tujyamo cyo mu ijoro habayo abantu bakora bakururuka, ntabwo habayo abantu bavuga batabishaka, ngo wenda avuge ngo tuzajya mu ijoro kureba abari, ariko nagera hanze ajye mu bindi bidashimishije Imana. Mu ijoro bakora cyane, aho umuntu yashiriyemo umwuka urubanza ruba rwatangiye, aho umuntu yashiriyemo umwuka baza biruka, niyo ashaka yapfe n'abantu 5000, buri wese afite marayika we, marayika wo mu ijoro hakagera n'uva ikuzimu, kuko ibitabo biba ari bibiri biza kuburanira umuntu. Ariko yaba uw'ikuzimu nabonye azamuka afite umurava, yaba uvuye mu ijoro aza afite umurava ari kwihanagura. Haleluya. Kandi nawe iyo bamaze kukujyana ntabwo bakujyana kwa ugenda ufite umurava, ugera muri ruriya ruzi ufite umurava, wambuka hakurya baza kugusanganira baririmba bafite umurava. Ngira amazu yangarukiye hano, korali iri kuririmba hafi yanjye, nishimiye cyane ko baje kunyakira bafite ikanzu yera, ariko ntabwo nabashije kugerayo kuko abamarayika bagarutse kungarura mu isi, barambwiye ngo ningerayo ntabwo nagaruka, kuko ari ntabwo mu ijoro bajya bivuguruza, barambwira nkandagira aho bakandagira. Uko nagendaga nsubira inyuma, abaririmbyi bagendaga bajya kure yanjye, hanyuma ndangije nibona bari kunyambika itaburiye yera, barambwira ngo nisubire mu isi njye gusenyera abantu. Uburyo babimbwiye n'umurava, mbona babimbwiye bameze nk'umuntu urakaye, ngo subira mu isi ujye gusengera abantu. Byari bikomeye cyane. Mu ijoro nta muntu ukurura ukubayo, mu ijoro nta muntu ugendera uko yiboneye ubayo. Kiriya gihugu tujyamo kirakorerwa n'ikintwarane, Niba uri no mu isi twarana rero, wibivamo ngo ejo bisubiremo, bigumemo. Nimba ubivuyemo bivemo ugiye, niba birimo bigumemo bigumyemo. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Iryo jambo niryo nari mbazaniye, ijambo ryiza cyane. Umurava nujya mu butaka ugira ikintu wera byiza, kandi gutandukana kwiye kuzamuka kugera mu ijuru no mu isi, kandi igihugu urimo kibashe kwakira n'ibisubizo biguturutseho n'amahoro ava kuri wowe wabashe kugera aho uri, aho uherereye hose. Reka dusenge Imana. Wawufashijwe n'iri jambo ukomeze gutera haleluya no kudukurikirana. Dufite bishya turi kuzana muri iyi minsi, Imana iri kuduha uburyo tugomba kwigisha abantu bananiwe gutegereza, uburyo tugomba guhumuriza abantu no kumenya uburyo bagomba gukora. Reka dusenge Imana dusoze mu izina rya Yesu wabambwe. Data, mu izina ryawe, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro. Turagushimiye kuko wabaye mu ruhande rwacu muri iki kiganiro, ariko utubwiye ijambo ryiza, utubwiye yuko wowe kiranutsi cyangwa se umuntu wubaha wowe azaba hafi yawe, amahoro gukiranuka kuzahobera amahoro. Utubwira ko kandi n'umurava nugera mu butaka uzabyara ibyiza, kandi ibyo byiza bikagera aho turi hose. Nyemera umuntu wese udukurikiye ugire ikintu umukorera, kandi umubere Imana, umubere ibyiringiro, ntumureke Kristo, usubize kwifuza kwe kandi uhaze buri wese mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen, amen.